Bo. Kimara. Ubu se wowe kuri muransekera ubu ngubu, iyo nkumbuye uraseka? Ukambaza icyo cyo gishinyika. Ese ubu urimo uraseka? None iki ngiki ibintu kiba kiri Uba urishimye. Uba wisekeshwa ibiki? None se brother, ngo byifashe bite wa mwana se? Noneho mbarabura mfite icyara kirenze wakira gifite doni round. Oya, ariko nawe Wiyemera, nawe, oya, nawe ari kujya ureka kwiyemera. Iyo uvuze ngo uba ushatse kuvuga Okay, reka ngiye kamanze mwibaza ikibazo. Uwo naguhaye wamukoresheje iki? Cya kindi. Sha, uriyemera wa muhungu, nabuze ni uko uri inshuti yanjye nakabaye narakujugunye wese. Yewe. Wamukoresheje iki? Yewe we, uzi. Uze wumve ukuntu yiyemera, ngatubwira. Njye rero reka Kira tuba cyane kirarenze waronto. Kanukiyemere. Njye mbona buretse njye mbaza ngo kiriya cyana ngo nagikoresheje. Wagikoresheje iki? Njyewe njye nta bikabyo Wallahi. nshyizemo. Buretse njye nta bikabyo nshyizemo, reka mfasha no gutunga. Rega pasi zanjye ntabwo aba ari ubufu, ahubwo nimwe mwinanirwa. Kiriya nkubita ikimeri ewa gishyushye neza cyane, uri kumva? Ewa, turakubitana kimbonye kiba kiravuze ngo yewe, ngo mbega ngo umujene uyu nguyu, Abo ngo uri rero ngo nari akaboga ntegereje. mbese. Umva ikintu nahise rero mukora, naramujyanye nihuta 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 nihuta, nahise muruhukiriza ahantu muri lodge. Wavuze ngo byagenze gute? Byagenze Ni gute? iminsi 2 ntavamo. Yakoze icyo yarambwiye ati kubera kubinkoreye neza ni Ariko se $50. tuvugishe ukuri, Ni kuko $50. uriya mama naguhaye kari danger, ari bagage ya nyina buriya koko kwaje, eh? Ibyo nta kintu bivuze. Ubundi twebwe abantu Ubwo nkatwe nuheramo. Ne nakosemera mushyiramo umutwe. Hari uwo nikorera se? Hari uwo nikorera njyewe? Bana bave, njyewe hari uwo nikorera? Umva, banza wumve, bisaba kugira ngo umva. Ndabigura njyewe, nzabatega kamera. Umva ikintu urimo ndakubwira. Maze nkurebe None ko se atari ubu, none se ubu ukwiyakaguza. hoho ntuyizi ukuntu ingana? Wowe None se se ufitiye catégorie? Hoho ntiyatwarwa n'umuntu ungana gutya? Ahaha, ngiye kiriya kimama ndakiyiziye. Bisaba iki? Afite wandaji iri imbere hariya afite. Ako Eh, fo, wandaji, fo, njye fo. ndiyubashye si. Ariko nyine ndi kwibaza. Nujya umbwira nyine, ikintu nuherayo. Wandaji ni ibiki? Turablaga, ariko mujye mureka Uzi ibintu kuri kajuga? by'amablaga ameze gutya. Hano ese wambwiye nimba byaranze njye nkagukubita Ntabwo undi ngiye mwana? byanze. Ubizi ko njyewe mporana imitego ya dani. Twamaranye iminsi 2 ankubita $50. Okay, ngaye mama yanjye rero ntabwo njya guhaye pasi. Ndagenda ngutemo hariya ni uburungurungu. Tuvuge oya, nta ribi, ayo bamuhaye yose nta ribi, ame yanjye utayama nkucuri kurabizi. Ariko reka nkubwire, mbega ikimera. Sari kunyemera hose. Imbere Turabyumvikanye, urayama. Noneho navukiye pe. Reka rero nkuhe story. Nuko nkukorera abandi yarambaye, none se ngo wa muhungu we, ngo ubundi ngo ibi bintu ngo bishobora gute ngo muri Kigali? Ndangije ndamubwira wihangane, ayo ni amamoto yari aciyeho. Ubwo wasanga nubwo ari umukobwa uje kundeba, hakuze ukuntu abakobwa ubu ngubu basigaye bambara. Ariko uriyemera mu buzima. Rega njyewe mba mfite nyine n'impamvu. N'ubundi rega banyita fupi, mba mfite njyewe impamvu. Mba ngomba kwiyemera. Reka twumvikane, si umbwiye ko bagwa amafaranga? Yewe. Ndaramuka ntabonye hayanjye shumi yanjye. Yewe. Uranzi, ndi dayimoni, ni uko kwicurikira. Reka nkubwire. Wamenya Simba murabizi. Amafaranga Nyine mumenye urabizi kuri Simba. njyewe, uzabaze n'abantu bose, njye amafaranga kuri njye ni nk'amaraso. Shavani izo renga zawe. Nyabuze Turakuzi mwana. napfa. Njyewe ubwo ndi Rata nyibwira icyana wari kundatira ngo bimeze bite? Yewe, umva mwa bintu mbarabura noneho njyewe. Noneho uzanye ikabyo, ugiye kumbeshya ko. Ubanza. Mbwira nshuti yanjye, Banze. urabizi. Barabura mfite icyana kirenze mwa bintu, kiko na nyashi, kiko na big ass. Do kirarenze, kirajegera ahantu hose, kigenda kibebera. Yego. Ubu uri kucyumva ko giteye kirenze igitunguru mwabera. Ko ntukiyemere. Dore umwana. Mwakoye ibyana. Uriya musore rw'amagara. Njye ndarenze, iyo nshige banshaka bansanga njyewe. Ni wowe. Niwe. Ni wowe ari guhamagara. Niwe bashaka. Niwe ujya muri make make. Aha, ego ubwo ugiye kuza utwifatira. Barabuye mwa bintu, mujye mumenya ko Uze utubwize ukuri. ndarenze mwa bintu. Aha. Umva nkwereke, reba reba. Yo baby. Neza umukobwa witwa Jeannette, uramuzi? Jeannette? Uramuzi? Jeannette ndamuzi. Urwo ndongorera umwana wawe, uzi ko uriya mwana, uzi imyaka afite? Ayo imyaka ntabwo nyiza, ariko nyine igihe nabonye afite ameze ukuntu nyine navuga ni Bya bintu birabashuka, mukajya kwirirwa musambanya abana b'abandi. Basi mbona. Aka kantu uza ngace ngataha. Eh? Babarira ni ukuri. N'undi munsi jya umureba wirebe, nzongera kubona ku mwana wanjye. Ntabwo nzongera rwose. Unamusuhuje byonyine. Ntabwo nabe nta n'umwana. Iri cwanga n'ubwanwa nzabwomora, uranyumva neza? Yego, ndabyumva. Cyangwa aka karoti kawe ngace ngace, uze jya unamubona muzana ukamusuhuza, uranyumva neza? Yego, ndi kubyumva. Undi munsi ngewe nta muntu ujya unyinisha ku Njye nari ndimo ndagusobanurira. Ubundi iyo uri mu rukundo biba bisaba nyine kugira ngo ibintu byose ubitwaze gakeya, icyo Nawe warakunze, ubu ngubu warasaze. Yego, njyewe narakunze, ariko ubu ngubu njye ntabwo ngira. Baraje twiyemera. Nshatse kubera n'umwara we kabisa. Kubivuga gake, ariko kubivuge cyane tubyumve. Gake baba. Urabona high five, zana chance man, zana chance. Cyakoze cyo reka akira ahangaha ho. Nshatse kubera nanjye ndemeye. Aho nanjye rwose, none ahangaha urankomye kabisa. Nshatse kubera nanjye ndemeye, ni umwara we cyazi. Kimpaye plot. Oya se. Kibirenze mwabe. Ubu uzazana bwawe wayaye bwawe. Njyewe. Kiriya cyana Njyewe. kiriya cyana ntabwo cyaba. Kuko uzambwire urangire ahantu kuri kinini, kuko ndabona ko uzatama amasaro. Nzagenda nabyimbye sebana. Kubyimba se Bro, buriye he no? Bro, banza wumve uretse ako man. Cyokora nararenze, nemeye hariya. Kimeze neza. Kabisa. Mwakibonye? Nemeye. Nta birenze kuki njye nta birenze. Uriya ko kurasira Etiyopiya uramuhoreye. Usigaye byana njye mba nziranye. Ariko se kataguhisemo ra? Uburyo aba yansinze, ariko njye ati ati njyewe ndagaswigegera ngahita agenda nkagwamo. Ubaye iki? Wala. Ese warogesheje? Uretse bite byawe, ni njyewe. Wala. Warogesheje bro, umva se. Urakana wama. Mwana, uriya mutipe ni ibiki? Ndikubwira. Twara. Uzabure kujya muri gym wubake agatuza, wubake umubiri. Yeah, Mr. Somezi. Hafi hafi, umva twumvikane baby. Seka. Uzi ibintu Mary yarankoreye? Amfateho icyuma, uri kumva? Ngwiki? Amfateho icyuma arampabya. Chéri. Arambwira ngo aranyiyamye kuri wowe. Yes, ubwo si bya ngibyo. Araza nyiye Mr. So, Mr. So, unyihoberesha ngiye bazajya kunkuramo ngo. Ese ubu ni wowe koko? Ejo bundi twari turi kumwe. Umva ye. Ko ndeba unyihimba. Ubwo ugiye kugira nkaho ntabyo uzi. Ntago mbizi. Mary wawe gutya w'inzobe umeze nk'umwarabu ukuntu. None se mwahuriye he? Twahuriye, twabura duhurira he? Aho twahuriye se wowe ko twahahuriye iyo yari ahari? Yesu. Umva, mbabarira, mbabarira. Se ubu mbabarira basi. Ah, ndakwiyamye. She, ni ubwa mbere mbonye uhindutse gutya. Mpinduka ntahinduka, we baramfatiraho icyuma nkenda gupfa ukagira ngo. Ni ukuri, byihangane. Gahambirwe ntumbi ya mugiga. Wisasaze mbega Mr. So, none se Ubwo none se Nakubwiye gute gukora uko kumwe n'abahungu? Nakubwiye gute ko kumwe n'abahungu izi saha? Eh? Mbabarira we, mbabarira. Nakubwiye gute? Mama. Sida urayizi iri hanze aha, nutwara inda y'indaro uko nakureze urabyibagiwe aka kanya? Mama, mbabarira. Uramutse utwite aka kanya, urabona ninde wakurerera? Nanjye ubwanjye kurera bingora. Wishimiye ubuzima tubayeho izi saha? Usange mu rugo, usange mu rugo ya nyana y'imbwa yo. Ndaza kwiha umuhereye mu nda. Nyamara bya bintu ntabwo byoroshye. Reka ngiye kuvamo nigende. Nabonaga bamufate. Ndamwita karasi ndi kumwe nawe. Ahubwo reka nigendere. Icyuma se? Reka simba. Kose noneho umwuka byara ibintu njye mbisigayemo ndi njyenyine. Kantumbi vuba mu rugo. Sibe akomana rubanda barabyara, ngira ubuzima mbayeho, ngira n'ibibazo byo kurera abana. Komana ubu nzabigire ni kuko mana yanjye ubu koko no kurera umwana nibyariye binanire koko. Mana wambabariye ukamba hafi nkirerera umwana basi adakuze mu buzima nk'ubwo nakuriyemo. Uriya muhungu ajya nyana y'imbwa gusa inturumye. Iyo karoti nzayica.